Papa Sava. Iragitari. Karame papa Sava. Amahoro. Amahoro yaheze. Urabona na amahoro mfite. Aiwe. Biriwe. Biriwe papa Sava. Kugenda cyabiteze. Bingende cyabiteze ntumbire buku. Ko muye na jitane ni gutambagira izina kuyizereramo. Eh. Mwakuna ramukanye we papa Sava. Uraguya se. Ndashize neza. Reka ndaguye. Eh. Uzuko byagenze se. Yewe, kuntu nja nirukanka imvura yenda no kunyagira ngo nakerebye mu mamagare. Nese ko numva ugira ku mutsi w'iryinyo we ntago bikureye. Erega nje ni nagiye no kwirebera duhe n'ubumbanutsize ntwanwe. Duhe nese bwo twabwe ntacyo dufite cyo kugura. Yabonye nta kazi tugira. Ahubwo nese ubundi mwatangiye mukatubwira tukitaye. Ese wari sare wako numva umuntu wakurenze. Wakwitoba. Warindiriye. Ariko Marigo wamuretse agasubirayo. Ubwo zanya gitaro ndi. Ariko ndinda nasubirayo nka. Nkore ceceka ni utari. Ni wose icara cyangwa usohoke. Nsoka ndahe. Ariko ko yamuraniye ahubwo mara dusakurize kama akuye umugore sigaye ari igishano aho wabyariye bite byawe kubyiye kibazo iyo mbyaye we nurabyara ego ntago nabyaye gye ngo mwongere n'umuntu ungana gute ariko ninde wahamaganyira gitaro suza wamuhamagaye na muhamagaye yambwiye ngo agiye nese yakubwiye ngo ageze nti yambwiye uri munsi na wararukinga ase buri munsi nese kandi byo mbabwira mukavuga ngo ngire umuntu none se siwe nyine ni nacyo gituma burangana ngire umuhamagare nyine nta telefone so ufite mpamagara umbana ageze wamuhamagaye ariko hakanga umbana nyagasari imana irebiza guruka kabicama babo nawe yaje kuzuka kubinyambya byagukurikira yaura yafituraguruka ariko ndabwo ngabe ni isandari wabaje pe kumba numbuko sambe kurinde mu bantu uri aje Marigo ego ese ko zuhute ugiye uvugiye muri munzi ruri kuza washe nakanyamaso urumva umutima atenda kuca je yirukanga akubuka ruko ntagize oya watu wadukerere bana kuri giye ubuza amasaha byose ubizi kugiye ariko nta musoro nkurazi nyine ni mumbabarire basi murambo bari kugira yuba waje kasi dore na didasi yano ufite kana kugira murambo bari ariko nta kibazo byarani ubwo twese bari bateganijwe kuza bahageze hanyuma giyewe ndashaka kubaza inkecu yitwa nyiragitariro nyiragitare nubwo shaje singana nawe wicare untega amatwi simparikanijwe nawe sinsangiye nawe umugabo ni gute injashwa nkawe y'umukecuru ya mama yahanga ha muri karitse yose utinyuka kugenda ubwira umwisi no mugenzi ngo umugabo wange arankubita ngo arantimbura ngo yangize intere ibyo wowe birakureba ndashaka kukubaza hagati y'aba badamu bandi umubira kubita nuwawe cyangwa nuwange ubabazwa niki kuki ubabazwa n'imitwaro utikoreye nta soni ariko wowe nta nubwo ubona ko ushaje umukecuru nkawe wabakwe nanjye ngo abakwe uruhuheze kira kirara cyawe cyaroromeye ahangaha hose kira international urayazana umukwe kufite za basore ariko nyiragitari kuki ubagirwa vuba eh uburicaye uribagiwe wibagiwe gihe amamini ntwaye bishimbo wenjya nguha ukajya gukorera ziranzana zawe rogyorogyo ha soni wibagiye ukuntu uje ubombwira ngo nguragenda uzibeshya ngo ko ibishimbo amafaranga baguhaye yo kugura ibishimbo wabiguza ariko udashaka kubaha ibishimbo byatekeweho ngo uzabibahesho amafaranga baguhaye baguhaye je wibanga nkubikiye ukagenda ukayajya kuyanywera ubu byeri byeri hari kwa papa Savana no kwa bapiga nzenze na hehe warangiza ukagenda umbunza mu kanwa nyiragitari nagira nkubwira ngo uyu ni wa munsi wanyuma nkwiyamiye imbere y'abahamya benshi nkubwira ngo umfashe hasi unikome singana nawe ntacyo nsangiyeho nawe wari zembe ry'ikecuru ndakwiyamye ninonge no kumva niyo nabirota nkumva wowe wibeshye unyinjiza muri uwo mwobo wawe ngo nakanwa
watinyutse kuvuga ama Margarita nyiragitari nzagutatamura ku buryo karitse yose zakota umfashe hasi sintaha muzuru ryawe ibyo uca rubize uyu uzagaceke sintaha muzuru ryawe ntago ntize umwuka wawe ntago ntize umwuka nkubikiye byinshi utazatuma nana kumena hasi gyewe urumva nyaya ngwe ngo nzongera kumva kukanwa kawe karevura kazana ama Margarita nzakaruha mu mwanda nkiyami imbere ya benshi uyu munsi ubu wa mbere nuwanyu ndakwiyamye rimwe ndakwiyamye kabiri ndakwiyamye gatatu usoje kuruka urarutse urabira ruka hirya wowe ufite birutse ariko sinakurenganya sinakurenganya umva nkubwire ubwire nde warwavumba we ko kareba wagira ngo nubwire bwiriye nyirabwo ariko ubika mubaze dafi iyo tinyuka umugore mwiza nkawe ufite ubugambo n'ubucakura niko wanje turawe ubu bujajwa bavugaga nabo gutumye nane aba gutumyera ko kazi kwiyoberanya ariko ubwo ntuna tinyuka ngo utekereze ikintu waje unduka hejuru teri sesemi umva gitari mama veve mbabara rwose kirimbuzi ndashaka kumukorera surprise Kaga sombe watete n'ibikinono kikirimo impange kumutekera nyagutekerwa ibihaha we byonyine byarwaye ko waruzi kubuje kuzagenda ukabuvuga wazaga kunsabiriza iki wazaga kunsabiriza ikira nta nisono ugira nta nikimwaro ko twabiganiye turi twembe nta wundi muntu hari uyu yabibwiwe niki ko kireba wagira ngo ni mbegurubwa ariko ndakiyamye ndakiyamye n'undi munsi ntazakuvana muri roho mutagatifu dore nduzi ko ntanyi reka twibare umwe babiri turi batandatu nkicire muri uru ruhame rwa babo no wayibone umbare wa mbwakaza yo mukecuru mbi ariko mukecuru uzi ko cyacu ubwongo byarangiye yego de uzi ko wasaze wakicucuye wakigoryiwe kitagira umuco ubwo nawe wafuse ngo wedafe yo ntinya singana nawe sindi murungano rwawe wa mutirigi wo mutindi mubi umutirije ha soni ubwo wavuze ko dafina muragutiye cyarya ubuse kubigize itangazo wungukiye eh birakwinjirije se bikugi biguhaye umugabo se nkanje biguhaye so bwiza bikonje imyaka se bikongereye iri yasundenganya yawe sikabira ikino na nuko ari uvuge mu bantu agacecuru muri twara kwiyamye amagambo yawe muri karitse yose amatangazo amatangazo singara nawe nundi munsi ha soni wa munyamwanda we mubi ariko wundi umuco mana ya ariko wundi ufite imyaka ingahe wagacecuru imyaka ingahe umukecuru imyaka 40 na hafi 50 wirwa ubunga kwa dafi dafi hizi suti ye ngiye mu bukwe ngiye mu kirori ujya mu kirori wambaye suti yanjye wa mbwakazi we gacecuru kabigashaje ushaka iki ha soni ngo nayimese se umuntu aguhise utukamano ameza abiri uyambara nta kumesa ntagi ntasa wuntu ugira nta mazi ugira nta soni suti yuzuye umwanda wayivunuka yicana wagicucu n'undi munsi njye nakubarura baranze ziba nta nakuba marika ndi kukumbe nakubarura njye wagicucu ndasengana nawe ugivuga n'abatirije mu ndashaje I'm going to go to the house. Wirugo ngitabi ubuvunde bugenda bukunukaho naba nesutiye barayifura wese ubwo bavundere bwirwa bukunukaho babukiza iki ubwo nyine urumva nawe uguza mu ruhande rwa batabwa n'abashinga ubuvunde bw'ubugoro ubuvunde yirwa no kuvunde namaze mutimenya namaze namanga tuze mu bantu namaze ariko nyamwiza na warahaye niko se mada ubwo uricara mu bantu bavuga nawe ugatera urukavu yegora Mbabarira umbwiso kuri. Kubera iki? Ubwo se ufite irihe vugiro hano? Ndi nkawe nta nubwo nakabumbuye n'umunwa ngo mvuge. Yego ratasuza. Ubwo se wavuga iki? Umutwe vide na nta usibye nubwenge kubugira. Barabuteruye barabudaha babushugunya hiryiriye. Usibye we kwirwa uryama kwa rasta. Yego nta nubwo. Ubwo mu bicara bagasekana nawe rewe ugaseka. Mumbwirire susa mumbwirire mumbwirire. Aya mureke mbabwire uyu mugore mureye ugenda yiyoberanya aragenda akajya kwa rasta kuko batari bakuvumbura niyo mpamvu ufite uruvugiro
akajya gukora ikizi kwipfubuza. Abantu mwese ari pfubuza rusinda yambiri cyangwa ikora iki mu gihe ziba hanze ziba n'akagera akanese n'umusembura wa oya mureke mba ari pfubuza saruhuhe tekereza umugore umeze gutya usurtya afite iki akadudu yarangiza kica akabonye yarangiza akicara mu bantu bafite baruva kwaya na akicara akagira na jambo warukire ryo kuvuga ubonye abanange byibururi kubiba sibaho nawe Uma nimbere ari uko wufitire he wewe utarumumaziki kugira hafi imyaka 50 na none se nawe warwanaga papa sava nubwo ba nkumbise nebe bakangira gutya icyo nkubwiye cyo nangezize nkakoze mwitegure kujya mu mujije bariyeso tambwira ngo ndi mu myaka y'ubukure ndabandagaje mbasize bose ari intere niba nange ninjuvuye mu mbaja gutoroka wiki nabo bavunitse gusa se n'injuzi cyo mbakore nababwiye nababwirana ibi bintu byanyu musigaye mwarihaye agashungo kandi mugoroba karyara abagore batatu bane murashoreranye gutya nta wundi muganda mugiyemo narababwiye nti ibi bintu bizabakora mbese nyiragitare nkawe ko kugatinyuka umubyeyi ungana nkawe bariya bose ukareba umuntu nkadafi ungana kuriya fata kare akahatungi ko kangana fata Suzana uwo ngo wavugaga ese ubu Suzana nawe ako ukajyamo nawe ko kugatukana ugatongana ukarwana eh narimba hitanye ariko babaza ba ubwo warubahitanye warubahitanye nuko uracumbagira ariko rakangubwira rekangubwira pe ababyeyi bari abakera abakecuru bakaduhanura naho ubundi nawe ko ndi kukureba niba utinyuka ukajya muri ibyo bintu ukarwana ukaba noneho urimo kwivovotaho kwicuza uti nanjye ndabandagaje iyo ntebe iyo bayikubita mu bwonko kuko nta n'urwaro ufite ntabwo rwose oya ntabwo zarabwinywereye tumbagane n'ubundi se bazaba batari gushwanyaguza ruriya rubore rwawe ngo ni umugore uranyishongoyeho bazamupomba se ntibazamuturaguriza ukagira ngo ni bombe ngiye kwikanda ni papa Sava.